Yari kunyihorera nubwo navuze ntongorera, ntiyabonye ngiye kuba amanukira kundamira, na wa musozi biruhanya yanshoboje kuwuterera. Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Iradukunda Kevin. Mbanje gusa mbabwira ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwe mudukurikira mu biganiro bigiye bitandukanye, haba mu Rwanda cyangwa se imahanga. Murabizi ko ngomba mbazaniye ngo breaking news, breaking news, inkuru iri kugenda ivugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'uko indirimbo ya ba Vestine yujuje miliyoni mu minsi irenga 3, ndetse mwabonye ko byari ibintu byiza n'ubukwe bwa Vestina bukagenda bumeze neza, ndetse mukabona ko ibintu byari sawa cyane. None nyuma y'indirimbo zagiye zisohoka, indirimbo mwagiye mukunda, ni nyuma y'uko hongeye kugaragara amashusho bigaragara nk'aho bari bibereye muri studio bari kurikodinga indirimbo yabo nshyashya. Ndagira ngo nimba warabakunze ukabazirikana ku munsi ku munsi, ndetse ukaba ukomeza kubona ibikorwa byabo bya buri munsi, ndagira ngo wandike muri commentaire umbwire ati aba bana koko barashoboye kandi ni ba munyakazi, nk'uko na Bruce Melody ajya yita ngo ni munyakazi. Aba bana rero nyuma y'uko mwabonye ubukwe bwa Vestine, ndetse mubona nyuma y'ukuntu Vestine yakoze ubukwe bagiye bakundana bakerekana urukundo, ndetse mukajya mubona bapostinze bameze nk'aho bishimiranye, ndetse mubona ko hari abana bafite igikundiro batajya bagirana amahane cyangwa ngo umwe agirire undi ishyari. Ni ibintu byiza cyane. Nyuma y'uko rero uyu mukobwa yamaze kuba yasohora video ameze nk'aho ari muri studio baririmba, ndetse byakomeye, ubona ko ari abana bafite ijwi ryiza ndetse bafite n'iterambere ry'ejo hazaza mu muziki nyarwanda. Mvuze ko aba umuhanzi wa mbere waba ukora gospel ndetse ukumva indirimbo ze ziraryoshye ari Israel Mbonyi, agakurikira aba bana, sinaba mbeshye kuko aba bana baje babica ku mbuga nkoranyambaga. Nyemera nkubwiye rero ko aba bana b'abakobwa bamaze kuba bandika kuri Instagram yabo bavuga yuko iyi ari indirimbo yabo yindi bagiye kuba basohora ya danje. Noneho ndagira ngo muyitege mumbwire ikizaba hagati y'indirimbo. Nabwiye ko nzajya mbagezaho inkuru zose zigiye gucicikana ku mbuga nkoranyambaga, ndetse amagambo agenda avugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga nzajya mbazanira mbaho ukuri kugira ngo ibiganiro nk'ibi ntibizajye bibacika. Njye banyise Iradukunda Kevin, reba neza nimba kandi subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro nk'ibi ngibi by'ubwenge bizajya kugeraho ku munsi ku munsi. Reka nkubwire rero ko nguwo Vestina yamaze ko yatangaza ko ubu ngubu agiye gukora umuziki noneho kinyamwuga, ndetse agiye gukorera umuziki hano mu Rwanda, ndetse ataziyasiba kubahiriza ibikorwa byabo bya buri munsi. Hari benshi batangiye kwibaza ngo ubwo Idris Drago ari umunya Burkina Faso ngo agiye kwita amujyanayo, ariko si uko bimeze, ahubwo bagiye gutura mu Rwanda, ndetse bigaragare nk'aho mu Rwanda bazakomeza ahubwo kuhatura, batazigera bagenda ahandi hantu. Ngira ngo nimba wararebye ibikorwa byose bya Vestine cyangwa se bya Dorcas, mwabonye ko aba bana bagiye bakundana cyane pe, ntitwavuga ko batigeze bakundana, ndetse n'ibikorwa byabo mwagendaga mubibona ku munsi ku munsi, mubona ko ari ibikorwa byiza cyane. Ndetse umugabo wa Vestina yaramushyigikiye cyane, amubwira ati congratulation, komeza aho ngaho, sinzigera nkubuza icyo ukunda, ahubwo wowe uzajya ugikora kandi wishimye, nicyo nkwifuriza cyane. Ndetse murabona ko ari abakobwa beza bakeye, ndetse mubona bafite ahazaza heza, mubona ko noneho Dorcas we Dorcas nimba ari uko yakira umukobwa, ubona ko arakeye cyane, arakeye cyane, reka mvuge ngo arakeye, kuko buriya ngo iyo umuntu atarashaka aba ameze neza cyane. Nyuma y'uko uyu mukobwa rero akomeje guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga, abandi bavuga ati uyu mukobwa nawe ni mu gihe gitoya akongera nawe agahita ashaka, agahita ashaka. Ni inkuru nagiye mbona zicicikana ku mbuga nkoranyambaga bavuga yuko uyu Idris Drago ngo ashobora kuba nawe ngo sinzi, hari inkuru zimaze iminsi zicicikana ku mbuga nkoranyambaga. Bavuga ngo Vestina ngo yakubiswe n'umugabo, ariko ndagira mbabwiye ko ziriya nkuru zose mugenda mubona ari ibihuha. Njyewe muzajya mubona ibitangazamakuru byazanditseho nimwe muzajya mubyemera, ariko nimujya musanga inkuru nk'izi ngizi zageze kuri Iradukunda Kevin, mujye mukanda subscribe kugira ngo inkuru nk'izi ngizi ntizizajye zibacika. Ndagira ngo rero nubwo mbere ugeze kuri YouTube ya Iradukunda Kevin, kanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro nk'ingibi by'ubwenge bizajya kugera ku munsi. Ndetse njye ndabakunda cyane, banyita Iradukunda Kevin. Nimba utayikanda utazajya ngo uzajya ubona ibiganiro nk'ingibi, ntugende utayikanze. Ciao ciao, ndabakunda cyane, mugire ibihe byiza.